Shalom, shalom, ni kuri Tesi na Nana. Uyu munsi rero tubaje guha ikaze abakunzi bacu badukunda cyane, abantu buri badukunda, munsi. Abantu bajya badukurikirana, batwitaho, abantu bajya batwandikira. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Bakanaduhamagara, Tesi. Ariko namwe mugende mwisubiraho, nimukajya mutwandikira inbox nyabuna, bazagenda bandike kuri channel. Kuri channel, kuri batange uducomment. Comment yawe ntuyimbwire inbox. Utubwire ko dukunda, bitwandikire. Bitwandikire kuri channel. Niba hari n'igitekerezo ushaka kutubwira, inama ushaka gutanga, bitubwire kuri channel, siko kuri. Abantu benshi bakeneye Erega, kumva amakuru. Icyo gitekerezo cyawe ari igihe cyafasha undi muntu, undi Comment muntu. cyane. Nayo iyo ukinyandikiye inbox, ntabwo bigira imbaraga kuko wacyandikira kuri channel, n'undi muntu wese nawe akumva icyo gitekerezo cyawe. Cyane rwose. Kuko abantu benshi baba bashaka kumva inama abandi bagira abandi kuri channel. None umaze ute ya? Ayaye, ndarakaye cyane, noneho ndarakaye. Tubone ko twanze no kwicara, twahagaze. Uyu Noneho. munsi noneho twahagaze Twahagaze. kubera ibintu twaje kuvuga. Tumaze iminsi tuvuga ibintu by'ingo, tuvuga ku Tuvuga kuri ba mabukwe, papa, tuvuga ba kuri ba databukwe. databukwe, tuvuga ku Oya bagabo, rwose. tuvuga ku Akabije. bagore. Uyu munsi twaje kuvuga ku rubyiruko, ku bakobwa. Mbega niko abashubu. Twaje kuvuga ku bakobwa, Abazampera pe. abakobwa basigaye barigize, niba ari navuga iki, n'indakoreka. Indakoreka. Abakobwa bitesheje agaciro. Bitesheje agaciro. Abakobwa batazi kwiyubaha, abakobwa batazi agaciro kabo. Batiyizi ubwabo. Batazi, si ubu navuga ngo ikira. Mbese uko bivuze ni batazi agaciro kabo, batisobanukiwe. Batisobanukiwe, chérie. Badashobora kwiyubaha ngo bareke Kwiyubaha. kwitesha, bareke kwiyandarika. Bakiyandarika. Nibo twaje kuvuga uno munsi. Ariko Tesi, usigaye ubyumva gute abakobwa b'ubu ngubu ngo bafite ngo za mafiancé imyaka 10, 15, 20? Erega kugira fiancé si ikibazo. Ntabwo ari ikibazo. Twari kuvuga ku bakobwa. Hari umukobwa, abana b'urubyiruko twaganiriye, batubwira ngo ukuntu basigaye bagira ikibazo, ngo babuze abagabo. Yewe! Tubabaza uko byagenze. Babuze abagabo gute? Byagenze Abagabo ntibahari. gute? Ngo abahungu ngo basigaye bakundana n'abahungu, ngo akamara n'umuhungu, ngo akamara imyaka 5. Imyaka 5. Ngo yarangiza ngo umuhungu akamukatira. Kandi ngo umuhungu tuba tuziranye, ngo umuhungu ngo ndamusura, ati mbese ngo mba namukoreye ibintu byose, ngo nkamusasira, ngo ngo nkajya nkamumesera, ngo kumufurira. nkamutekera. Ah, ariko Niko uzi usohoka undi akinjira. Ariko bano bahungu nyamara bagize n'Imana, eh? Si bahati. Nuko- Niko ma urasasa n'undi nawe yinjira maze. Ni ukuri twari kubwira abakobwa mwiha agaciro pe. N'impamvu abahungu babanga nimwe mubigiramo uruhare. Ati kubera iki? None ni gute ukundana n'umuhungu? Ese gukundana n'umuhungu, abantu baze, urubyiruko noneho ruze rutubwire. Mutubwire pe. Ababyeyi- Namwe muvuge. Ababyeyi dufite ibibazo, ni ukuri. Ni ukuri. Ababyeyi. Kandi disi agiye kukubaza ese byagenze gute, ngo turacakundanye. Oya, ahubwo ababyeyi bagende basengera abana cyane, kuko umwuka uri mu bana b'iki gihe harimo dayimoni uteye ubwoba. Urumva? Abazimu. Mbere umuntu yumvaga kugira fiancé, uba ufite fiancé ukumva nyine ni fiancé wawe, ukanamutinya. Ukanamutinya. Ugatinya no kugera Noneho aho aba. Mana yanjye. Urumva, uzi ko wageze ukundana Ukumva, n'umuhungu, hari umuntu aramubona. Ugahita ukundana n'umuhungu imyaka 2 igashira utazi n'aho atuye. Cyane rwose. Ukazumva uramutse unagiye no kumusura ari igisebo. Ari igisebo, nateye Urumva, n'isoni. ukumva yaguca amazi. Cyane. Ariko ab'iki gihe rero, Aho ubu ngubu utagiye muri iki kibazo. ngo ni Aho se ikibazo. ko tutagendayo ubu ngubu aha? Rero atari ikibazo ya. Wumva utagiye muri iki kibazo. Noneho wumva icyantangaje, umwana yarambwiye ngo ayamaranye n'umuhungu, ngo fiancé ye, ngo imyaka 3, umuhungu aramukatira. Kandi ngo bari ngo umuhungu akamubwira ngo bafite ubukwe. Noneho ngo aramubaza, ndamubaza se, none ni ikihe kibazo mwagiranye? Ati nkubwire, uyu muhungu ni umugome. Atumva ati abagabo, ati n'abana b'abandi nibyo bakura Kandi babishiramo. mumaze imyaka Ngo abagabo ngo n'abana b'abandi muri aho fiancé. Mwebwe None, abakobwa arabuzwa n'iki? abakobwa mwabaye abana b'abandi. Yego da. Ni ikihe kibazo mwagize? Nta umaze imyaka 5, imyaka 10, umuntu ngo muri fiancé, wirirwa mu rugo rwiwe, uramukora amasuku, uramusasira, none se Ese urumva uri umukozi ya? Ese kandi wagera iwanyu ugatuname tuname ngo ukorope. Nyoko yakubwira ati koropa, ngo ye ubira ubira n'inzara wazigize gutya. Nuku Arangiza waje akaja kujya mu kwiruka. nzu y'umuhungu ngo ugiye kumusasira, chérie, Ni ujye ukuri. uvamo undi akajyamo. Abakobwa turababujije. Babujije. Urumva, nari ndi kukubwira story z'uwo mwana yagiye aba fiancé n'umuhungu imyaka 3. Urumva, ngo umuhungu arangije aramukatira. Umukobwa n'ubu yagize dépression, kuko niwabo bari bamuzi uwo muhungu. Ariko noneho ikibazo cyabaye, njyewe nashigikiye uwo muhungu. Ati gute? Urumva, umukobwa barakundanye, umukobwa akagenda akabayo, umuhungu yarwara akamagenda akamugwaza, bakabana. Bakabana mu Wumve nzu. ukuntu n'ababyeyi b'iki gihe basigaye baragize ibibazo, akarekura umwana w'umukobwa ngo yagiye kurwaza, ngo yarababwiwe ni umuchéri wiwe, ngo ni Aje umufiancé we. Akagenda Abana muzi. Akagenda agakubita ibyumweru 2 abana n'umuhungu, karamugwaza, Ababyeyi. karamufurira, karamutekera, ngo arabizi ngo ni fiancé we, karamuteka. Akanamwambika, Babana, bamaze yewe. imyaka 3 babana nk'umugore n'umugabo. Bigeze nyuma rero umuhungu aravuga ati: "Ariko se Undi iyi mu ndaya biki? ndi kumwe nayo, ukunda rwana ni Narahaye. Kuko umuhungu azamo avuga ati: "N'ubundi uku nguku aza hano." Niko azaza Umwana n'ahandi. w'umukobwa ugenda akaza tukamara ibyumweru 2, 3 abana afite ababyeyi, ntagire isoni, kuko n'ahandi hari aho azaje. Ariko Urumva? ubundi Utipe atangira ahita avuga ati: Ababyeyi "Reka, b'ubu reka." bana yanjye. Umuhungu rero natangira guhiga wa mukobwa atazi. Cyane. Niwe guba uteye amatsiko. None se akubwira amatsiko yayo? Erega Abanyarwanda bajya bavuga Murahorana. ngo agapfundike niko gatera amatsiko. None uragiye, umaze imyaka 3, warabaye umugore, none urashaka ngo kujane hehe? Sibyo? Eh? Warangiza ukirirwa ujya kuvuga umuhungu w'abandi ngo ni Ngo umugome, ni ngo ibiki, umugome. ngo iwabo n'ubundi ngo ibiki. Oya, si Uragenda iwabo. umuvuma. Ni wowe. Wazapfa nabi, ntazapfa nabi, ahubwo niwe wapfuye nabi. Ariko Niwe abakobwa wapfuye ubundi uhagaze. byabagenza ikigute? Kuki mutihagararaho ngo mwihe agaciro mwebwe? Uzi ko ubu ngubu, Tesi, uzi ko ubu ngubu ikintu kigezweho, ahubwo nk'uko wari uvuze kera, wakundaga ari umutipe ukumva ufite n'isura zo kugera iwiwe, ahubwo ubu ngubu uba ushaka ngo isi ibimenye, ibimenya, ahubwo nutagera iwe nicyo kibazo, nicyo gitangaje. Ngo bamenye. Ugase ngo hari ibya danger. Ngo hari ngo Ngo nibwo busirimu erega, Tesi. Ngo niyo keya uri kwiyica, Erega uri nibwo busirimu. kwiyandagaza. Ugomba kujya kumwitaho. Kumwitaho se uri nyina? Uramwitaho uri nyina? Sibyo. Muko warese wakwihanganye, ukabanza kureka akakugeza mu rugo, Ukabona ukabona kumwitaho. kumwitaho. Erega uko kumwitaho uri kumwitaho, hari n'abandi bazi kumwitaho no kukurusha, chérie. Sibyo? Urumva, hari umukobwa wambwiye ngo nageza mpembwa, nkagenda akajya kugura amashuka mashasha, ukagura ama couvre-lit, ntayagurire nyina. Akagura Urumva? umwana w'umuhungu. Akajya kugura umwana w'umuhungu, akajya guhindura amashuka muri ghetto y'umuhungu. Urumva, akantu kose ngo ni umugabo we, ni umugabo wawe. None ko bakwanze, wabajwe n'iki? Ko wakwanze. Ihangane nyine, umenye ko mwatandukanye Amahame. n'umugabo. Amahame. Urumva, urubyiruko twaje kurugira Oya, ni inama. ukuri birakabije. Please. Mwiyubahe. Abakobwa mugende mwiyubahe. Mwiyubahe rwose. Mwihe agaciro, sibyo? Kandi niba byakunaniye, umubiri wakunaniye, mukore ubukwe, mubane. Ubukwe si uwo muhungu yamwemerera? Oya, none se nkubwire ngo iki? Ariko Mukobwa. Tayari aramwiteza, ashaka iki se? Sibyo? Ariko umuhungu bari kumukina. Ese Nta ubundi muhungu wogutwara mumaranye imyaka 3 mubana nk'umugore ese n'umugabo ngo ubundi icyo agutware. cyo kuvuga ngo ugiye kumusura, ugiye kujya kubana nawe imyaka 5, niba wumva byanze, genda mukundane hakiri kare, mubane. Ah, ntibikunda. Wabibwira ababyeyi. Njyewe nyamara bano Iyo prolonge bayireke y'imyaka. Nubwo bavuga ari abahungu, oya, bano kuko nibo bisheshesha ku bahungu. Nibo babishesheshaho, nibo babihambiraho. Babikuraho. Nibo babihambiraho, umuhungu akabura uko amwikuraho, akamwira, agakomeza akamukina. None ubwo uvugisha ukuri, umukobwa w'imyaka 25, umukobwa w'imyaka 30, uri gukurana n'umuhungu imyaka 5, 6, uko Ko uri muri murakundana iki? rukundo, ibyo ni ibiki? Iyo ni Ibyo copinage. ni ibiki? Kandi noneho wenda ni n'umuhungu wafatishije, n'umuhungu ufite akazi, ni umuhungu umeze ufite neza. ubushobozi, sibyo? Cyane. Aragufasha mu myaka 5, 6, 7, Kandi hari 8, igihe n'umugabo 9. akakubwira, twe dusaba amakuru, umuhungu akaguporopoza avuga ati: "Njye ndashaka ko tubana." Umuhungu ati: "Chérie, banza witonde, haracyari igihe," ibiki n'ibiki. Ukagenda ukaja muri onapo, ukifungisha, ugapfa nabi iyo myaka ukajya yose. kunywa ibyo binini, ukajya mu dupira. Uwo muhungu ntiyagutwara. Ah, ndakubwiza ukuri. Ntabwo byavamo. Nta muhungu wagutwara ngo mukundanye karakubona buri munsi uja muri onapo mukiri Kandi aba fiancé. babimubwira abakobwa b'iki gihe. Nyine umuhungu Bakubwira. akanagushyigikira. Oya, kuri ibyo n'abahungu babazanira bya binini. Ibaze. Akavuga Ati ati: "Nywera, "Chérie, nta kibazo." inywa ibyo gutwita ubireke." Urumva? Tuzaba twita Wowe tw'abana. ukamubwira ngo ni urukundo Ni urukundo yakugiriye, yakunze. ngo ni imbabazi yakugiriye, karakunywesha ibinini, karagushiramo udupira ukiri umukobwa. Ntabwo uwo muhungu yagutwara Ako pe. si bahati warangiza ngo Ndakubujije. barakujyana, ntaho Ntibishoboka. bakujyana. Amahame rero Niba wirira, wemeye kuba ikirara gutyo, ntabwo umuhungu aba yarangije kugucishamo ijisho. Byarangiye. Ntiyakwiteza, agomba ashake wa mwana bavuga wo mu ikanisa, Cyane, cyane. wa mwana utuje, wa mwana wamunaniye no kumutereta bisanzwe. Uwo niwe ashaka. Nawe wowe karagukina, ni filime, chérie. Amahame Uri rero. muri comédie utazi. Amahame. Uri muri utuze, comédie. Ayo marira uri kurira, urakomeza Uri urire. kwirirwa ngo depression, ngo warwaye. Depression Yiki? Yitwa wayiteje. Rubyiruko rero, bavandimwe, Mudufashe pe. bana bacu, noneho Natwe turi ababyeyi. Natwe turi ababyeyi, nubwo abana bacu bakiri batoya. Natwe turi Urumva? ababyeyi cyane. Njyewe inama nabagira, mugende mwihangane, mwifate. Mwifate pe. Mukizwe. Niba no gukizwa byakunaniye, iha Iyubahe. agaciro, Iyubahe wiyubahe, basi. kuko Ese ubuzima ni ubwawe. Mugire imitimanama, nta mitimanama mukigira abashuri. Mugisha n'inama abantu bakuru. Cyangwa niba kandi abana b'iki gihe basigaye banga umuntu bagira inama we. Birabarya mu Inama matwi. bayigira muri social media. Cyane rwose, cyane Urumva? rwose. Akakubwira ngo Ibyo ni ibya kera, mama. Ngo ibyo ndabizi, chéri, Ibyo ngo ni ibya ntubizane ibyo kera, bintu, ngo ibyo ibyo ni ni ibya ibya kera, ngo wewe ngo uri umuturage. Wowe ngubaka ibyawe, nanjye ndubaka. Gusa wowe twubake kimwe. Ngo uri umuturage. Uri umuturage. Uri umuturage. Chéri, mugende mwisubireho, mugende mukizwe pe. Mwiyubahe. Sibyo. Mwihe agaciro. Wiyubahe. Erega nutiye agaciro, ntabwo uzakaguha. Nta muntu wakaguha. Kandi erega n'uwo mugabo nakujyanye itesi nubwo azakubaha. Uzi ko ngo agiye abatipe, umutipe atwara umukobwa kubura uko agira. Ni kubura uko Hari agira. igihe umwana Kubera w'umukobwa ko akwizirikaho, wamwihambiyeho. N'iwanyu barakuzi. Ati nimwanga. Kubera wa muhungu ubupfura. Ubupfura agira. Akavuga ati Ati, reka mpfe kwihambira isi izavuga ngo iki? igisasu. Ariko nubwo abagujyanye avuga ati rero nta kundi. Ntacyo njyanye. Ntacyo njyanye. Ariko hari umukobwa wavuga ati nta kibazo, ariko upfe kunjyana, upfe nshuti y'Imana, ati upfe kunjyana, upfe Ati uko bisa kose, upfe kunyanyura kuri uyu njyana, musozi. Nanjye ngire. Ariko iyo mwene abo bantu iyo bashaka n'ubundi bahora mu makimbirane. Amakimbirane. Bahora Ubundi ntabwo banaturirana. ruramba, nshuti yanjye. Ariko uzi ko hari n'igihe umuhungu ushobora kugira mukanashaka nacyo, wagira gato mwakusanya gato atigenda Ati, uri niba ari ikiraya. Eh. Ibaze kandi nawe mushakanye n'uwo muntu wagize Cyane rwose. ukabura urubyaro. Aha, umuro wakwaka. Aho niho ubona rero Nakubwiraga. ingaruka z'ibyo bintu wakoze, ajya kwitakana. Akavuga ati ya ati, miti wanywaga. Ati za shinga witeraga buri munsi. Utayungana mbere yuko dukundana jya nawe. Cyane. Kubera ko iyo umuntu yabuze urubyaro hazamo umwiryane mwinshi cyane. Akavuga ati n'ubundi wari kubyara gute abana wishe bose? Wamubwira ati se chéri, si twabivuganaga nawe? So ubizi. Tubivugana nawe se nagusanze. Uri agaseke. Uri Wasize aho agaseke. ngaho. Ariko mu Urumva? by'ukuri ibyo bintu turababujije. Bagende bihane. Mudufashe ni ukuri, bana bacu. Ni imivumo bari Turabakunda kwikururira. cyane, barumuna bacu, bakuru bacu, mudufashe mugende mwihe agaciro, mwiyubahe kugira ngo muzubake ingo nziza. Bareke kwikururira ibibazo bitewe Umuvumo. n'indwara. Indwara. N'indwara z'ibyorezo Yego, ari ukazitera n'umuvumo, wenyine. ni n'umuvumo. Ni n'umuvumo. Cyane. Ejo bitazanagukurikirana kandi N'abana niba wabyiteye bawe. wenyine. Numara kuba umumama nibwo uzabona ingaruka yabyo. Iyo ukiri umukobwa ubona ari ibintu bisanzwe. Uzi ko ujya ukora icyaha n'abana bawe Bikabakurikirana. Bikabakurikirana. Cyane. Amakarande ni ukuri mugende mu Izo karande mugende Mu izina rya muzisenye Yesu. mu izina rya Turazahanze. Yesu. Ibyo bintu mugende mubireke, mwihe agaciro. Umukobwa wese wiyubashye nta muntu utamugirira amatsiko, nta muntu utamukunda iyo wiyubashye. Ariko umukobwa wisuzuguje nyine bavuga ko ni ikirara. Ni ikirara. Bakakwita amazina, bakakwita ibitabaho, kubera ko nawe ariko witwaye. Niko Ariko iyo wiyizi. wiyubashye, igitsina gabo cyose gikunda umukobwa wiyubaha, wihagararaho. Cyane rwose. Sibyo? Cyane rwose. Apana, ntimukajya mugira ubuntu butiza urugi. Ibyo bintu ndababujije rwose. Ubuntu butiza urugi. Ibi bintu butiza urugi rwose mugende mubireke, mwihagarareho. Ahubwo mube abakobwa b'umutima. Cyane. Sibyo? Reka kubabaza umubyeyi wawe sha. Uzi ukuntu igise kiryana? Umubyeyi Umubyeyi akakurera, akakugeza, akakwigisha amashuri, warangiza ukigira indakoreka. Ndakoreka sha. Oya, mugende mureke iyo mivumo, muyireke. Mureke Umumama no kubabaza yaranze ababyeyi ibintu byose banyu. kubera wowe. Cyane. Warangiza ukamuhemukira. Mureke no kuriza ababyeyi banyu. Pe. Imana ibahe umugisha cyane. Turabakunda cyane. Turabakunda cyane. Muze abakobwa n'abahungu, muze muduheze comment. Baduhe Turabakeneye. Comment rwose, batubwire igitekerezo, bagire n'inama bagenzi babo. Turabakunda cyane. Ciao ciao.